Urumva nta soni? Umva sha, nako nzibaho ndumva ufite n'amagambo menshi, tuvugane maze kwiruhukira. Ngo ninzire iki gicucura. Shera, ndakubwiye ngo wagiye kirakubusa. Nonaha zinga ibyawe mbone usohotse ku mahoro, gira vuba. Umva nkubwire we, ntunkange, ntunkange. Iyi nzu turayifatanyije, nsohoke ngiye. Nawe twarasezeranye tutarayigabana. Wakigoryi no twarasezeranye, twazanye ko ngira ikibazanga ukajyana mu bubari amanywa ijoro, genda umupishi wawe wa hano. Ndakubwiye ngo nona sohoka usange izo nsheke zawe ku mahoro, bitabaye urambona ndakumena shahu. Uramena? Ndakubwiye sohoka ku mahoro, ngegera, sohoka ku mahoro gicucu, sohoka, gerageza, genda kigoryi, sohoka ku mahoro. Kandi narakubwiye, narakubwiye, nutanyitwaraho neza uzafungwa kubera njyewe, kandi bidatinze Tunga gicucu, gira vuba. Shera wa kicucu, shera, uyu munsi wagiye kera kubusa urambona, ubwo turarugabana. Shera wangegeraho, shera, ugiye kumbona wangegeraho se? Urifungirana kugeza ryari? Reka mubwire, ni hahandi urasohokamo cucu gusa, uraza kumbona. Masike. Allo? Umva she, injira, deal done. Ubu ntacyo kweka. Yamba fana. Hari umugore uhamagaye muri control room, yamajije no kumurikodinga, ari gutabaza avuga yuko umugabo agiye kumwica. Mwayumva. Ero, ero! Ni kuri sitasiyo ya polisi. Munara, munara, umugabo wanjye yanyishe! Umva, wewe na timu yawe none ahangaha muturatinga ahantu ibintu byose byabereye, mubatabare, mugire vuba. Yes, sir. Sawa. Mwegure. Wa mugabo we rero, kugeza iyi saha urashinjwa kwica umugore wawe Sheri. Shera yapfuye? Shera yishwe nande? Shera yishwe? Urumva muginga? Shera we! Kugeza iyi saha urashinjwa kwica umugore. Ngo? Utera amapingu mwana, shyira amabuye. Ndavuga. Kigali. Genda. Morning, sir. Morning. Hari abakobwa babiri b'abatangabuhamya bari hano hanze ku kibazo cya Rama. Okay, babwire binjire. Okay, sir. Wowe witwa nde? Amazina yanjye ni Mutoni Bella. Mutoni Bella. Okay. Mutoni Bella, nizere ko ibintu ugiye kumbwira ubihagazeho ari ukuri. Cyane. N'icyo uzi kuri uriya muryango? Ikintu nzi kuri uriya muryango wahoranaga amatiku, bahoranaga amahane, uriya mugabo ntabwo yari ashobotse. Uriya mugore twamenyaniye mu cyaro, yari afite imitungo myinshi iwabo. Yari afite imitungo, afite inzu, afite amasambu, byose aragurisha aza kubana n'umugabo. Ariko umugabo we kubera atarashobotse, byose yaragurishije, ayanywa n'inzoga, biranga nyine ubuzima buranga neza, agahora amukubita akamuhoza ku nkeke, nta mahoro yigeze amuha. Kugeza hano ubwo umugore yagerageza kumusaba divorce, umugabo arabyanga. Uriya mugabo ntabwo yari ashobotse, yari umuntu gusa. Ese byaba bimaze igihe kingana ute babanye gutyo? Kuva babana, uko naganiraga na madamu we, ibintu byose yageragezaga kumbwira, yambwiraga ko bitameze neza. Urumva byamaze igihe kirekire. Kuva babana nta mahoro yamuhaye. Ese uriya mugabo nta bintu by'inshoreke by'inda cyangwa se by'abandi badamu yabaga ari kumwe nabo? Ibintu by'uburaya n'inshoreke ntabwo byabura ku mugabo nk'uriya noneho w'umusinzi. Kenshi cyane madamu we yabimbwiraga, yararaga amukubita, yazanye abakobwa akabaraza mu buriri bwe n'umudamu we. None se mu baturanyi ubundi bisanzwe bari wabonaga basa nkaho babanye gute? Abaturanyi be bose barabizi ko uriya mugabo atarashobotse, kuko urumva abantu baturanye nta kuntu umugore bamukubita bamuraze ku nkeke, umuturanyi abiyoberwe. Bose bari babizi, inzu babamo ibintu byose barabimenaguye, barabimazemo, ibisigaye nabyo yarabigurishije, intebe bafite ni nkeya. Hari ikindi se wabasha kongera ku byo umaze kumbwira waba wibagiwe? Mu bintu byose nakubwiye ndumva nta kintu nakongeraho. Okay, urakoze kumpereza amakuru. Wowe witwa nde? Tanishimwe Gaga. Gaga, nizere ko nawe ibyo ugiye kumbwira ari ukuri. Cyane. Ese upfana iki n'uwo muryango? Uriya mugore ni mukuru wanjye. Mukuru wawe. Wari uhamaze igihe kingana gute? Igihe kinini nk'ukwezi n'igice. Ukwezi n'igice. Ufite imyaka ingahe? 18. Wambwira ku cyo waba uzi mu rugo rwa mukuru wawe? Nkigera mu rugo rwa mukuru wanjye nasanze intonganya zimwe ziteye ubwoba. Njya mbona umugabo yasinze, akakubita mukuru wanjye, undi akazana inshoreke akamukubita, akamuniga, amutoteza pe, akamutoteza ku buryo buteye ubwoba. Umukuru wanjye yaba avuye ku kazi ayo yakoreye uwo munsi akayamwaka, akajya kuyanywera. Ni ibintu bibabaje, ibintu biteye agahinda. Umugome, pe. Nanjye ubwanjye iyo mukuru wanjye yabaga yagiye ku kazi, yarazaga ukumva ashaka kumpemukira, ukumva ashaka nko kumfata ku ngufu. Ni umugome, nta cyiza namubonye. Mukuru wawe we yabifataga gute? Mukuru wanjye yamwihanganiraga, kuko bigaragara yasaga nk'umuntu umukunda. Amubwira se byibuze basi wari kugasubira mu cyaro, nubwo wagurishije amasambu, ukagurisha ibintu byose wari ufite, ukaza i Kigali mu rugo batabizi, aje tugasubira wenda kwa ababyeyi bawe, akanga akananira neza. Ariko pe uriya mugabo ni umugome, yahemukiye mukuru wanjye. N'ejo bundi navuye ku isoko nsanga arimo aramunigira ku muhanda. Ni umugome pe. Ntabwo yihishira pe, ni umugome. Okay, murakoze ku bw'amakuru mubashije kuduhereza. Polisi rero icyo ishinzwe ni umutekano w'abantu n'ibintu. Mu by'ukuri uwabashije gukora amakosa wese aba agomba guhanwa nk'uko bikwiye. Rero tugiye kubikurikirana vuba aha ngaha, muzahita mumenya icyavuyemo. Kandi mu by'ukuri murakoze, ariko byibuze twereka aho yashyize mukuru wanjye, kubera ko n'ubundi kumwica yamwishe kera, amukubita, amutoteza. Nta kwica umuntu birenze aho ngaho rwose. Natwereka aho yamushyize, ibindi murabikurikirana. Natwereka aho yashyize mukuru wacu, nkatwe tw'umuryango turamukeneye, ni ukuri pe. Wa mugabo we rero, ibintu byo kwirizariza ahangaha biraza kukuvamo. Ndagira ngo umbwize ukuri kuri buri kimwe cyose. Nuramuka umbeshye nibyo bibi byawe, nuramuka umbwije ukuri nibyo byiza byawe. Mbwiza ukuri kuva wagera hano, watangira kugera ugeze hano, sobanurira. Uriya mugore yavuye mu rugo ejo mu ma 3 mu gitondo, aragenda umunsi wose ntiyigeze agaruka mu rugo. Agarukiye aza yasinze, yabaye ibyatsi. Ntamugane se uzajya kunywa inzoga utari wabaye gutya, nta guteka, nta kunyuza akeye mu rugo, nta shinge, nta rugero, nk'ibi n'iki? Ati zinzibaho amafaranga nywera n'ayanjye. Yasanze ari kunywa inzoga muri salo, agacupa kari mu rugo. Nze musanga kugira ngo tuvugane, ntabwo nanjye ngo ugende tunashwane cyangwa mugire nabi. Naraje gutya batazamuka ajya mu cyumba, ahita yifungirana. Ndakomanga, namubwira se wafunguka tukavugana koko, kuko yari amaze iminsi yarakize ku nkeke, wasanga ashaka ko ngo ari umurima ngo tugurishe. Nkamubwira ni se agasambu tuguze ejo bundi tujye tukagurishe, nta mpamvu ifatika ihari, kugira ko twanagatanga muri crédit, tukaka inguzanyo kuri banki. Ibyo yari yarabyanze, ahubwo bashaka ngo tuwugurishe, nanjye nkanga kuwugurisha. Noneho rero nanashaka kugira ngo aze tuyivuganeho, n'ibyo byo kunywa kuri nabyirengagije, ko n'ubundi buri munsi ataye igicuku akaza yabaye ibyatsi. Nyuma rero naje gusanga sinzi ugiye mwanahagereye, naje gusanga ndyamye hariya, mbona muje kumfata, nta kindi nyakubahwa mbizira rwose. Ariko wa mugabo, urimo urashaka kumbeshya? Ibisibizenga biri mu mugongo by'amaraso by'imipira, ibisibizenga biri Ntabwo nzi ukuntu byageze mafana, njye nasanze ndyamye hariya, ndi hagati mbona amaraso yuzuye aho ngaho. Kwanza niba ndi umuntu waba wamwishe ntabwo mbizi. Tureke ibyo ngibyo, urumva nunzamuraho umutwe utari no kumbwiza ukuri, ndakubabaza mu buryo bwose bushoboka. Uriya mugore muheruka gutongana ryari? Shera ngabanyaho umuntu wenda kwiyama, babarira kabisa. Kamubwira hari atari ubwo bugoryi bwawe kakunoba. Unoba njyewe? Njyewe unoba? Unoba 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 ibiki? Ibyo ni ndabikubeshya, ibyo byari ibya kera we. Ubu umugore w'umunyarwandakazi ni don't touch, uhoraho nibyo ugutwara. Ntabwo ukitsanye ibintu rwose, umugore w'umunyarwandakazi guhabwa uburenganzira bwakaba igicucu karebamo ibyo bya yewe igicucu. Ntabwo hari igihe nzagukanda shaho ibyo byose nkagusura muri ururimi ikigoryi, hari igihe nzakuniga ngo usura muri ururimi igicucu. Broski, umeze bite wowe? Uzambona ariko tu. Ni ikinyamaswa, ntabwo mubonye ngo azansohoramo ururimi. John uzasanga yanamvanyemo umukobwa n'undi no kuvuga ntakibishoboye. Ariko izi ni za ngo bita zirara zishya, siko si zirara zishya? Ariko si ubundi musahara amakimbirane, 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 baryariye inkora amakimbirane. Ntabwo naje aha ngaha ku makimbirane yanyu, nyamara ushaka tukisubira mu rugo iwacu. Umva, njya gusubira mu rugo nta birimo, ibyo byiza byibagirwa, ntabwo napfa kugenda gutya gusa. Mva nakubwiye kenshi, aho bigeze n'ushaka uzahakwira. Intonganya zo zikunda kubaho, kuko no mu rukundo kuvuga nabi abana baje dutongana ku byo byageza ku rwego wenda rwaba ngo wenda hari. Ejo bundi ntabwo wamukubise? Ejo bundi nabaye nk'ujya kumukuta gusa namukubise, kuko yarimo ambwira twavuganye nabi, afite ikirahuri cy'amazi mu ntoki atamena mu maso. Ngeze ngo namubwira ngo ibi ni ibiki, atambwira ngo ceceka aho ngaho, ngo abagore ngo twahawe ijambo. Uzibeshya kongera gukopfora ngo uzahita ufungwa. Ndamubwira nti se abagore guhabwa ijambo bihuriye no kwigira gutyo ugashingana ijosi umugabo wawe? Nta gihe mfite cyo kugukomeza. Ni kuri sitasiyo ya polisi. Munara umugabo wanjye. Iri jwi ntabwo ari iry'umugore wawe. Wewe ni irye. Okay. Kumwica waramwishe. Ntabwo ari aho mwica rwose. Cyakara ndi muharamwishe. Ndavuze ngo ceceka. Kumwica waramwica. Ahubwo nsobanurira aho umurambo wawushyize. Nyakubahwa, icyo nabwira icyo ukuri rwose. Ahasigaye mureke amategeko aza gukora icyo ashaka. Ntabwo tubwira aho umurambo wawushyize. Ntabwo mpazi, cyakara ndi muhaba waramwishe wenda ntabizi. Ahagarara aho ngaho. Musozo nk'ubu byakugendekeye bite ko kugira ngo ujye gukora amahano nk'ariya? Uriya mwanzuro wawufashe ute? Iyo ureka uriya mugore akagenda wenyine n'ubundi ko wari umuzi shera adashobotse, iyo ureka akajyana ko ari iby'isi, reba aho bikugejeje nawe ntabiriyewe. Iyo umureka akajyana ukabimuha mu mahoro bitarinze kukugeza aha ngaha, reba umuryango wacu, reba ukuntu umeze, reba ukuntu uwusize. Tugiye kubaka izina ribi ku gasozi. Ibi ni ibiki dukoreye koko? Turangiza umwana wa mama agako, ariko ubundi karahandurika. Ubu kumva ko ndi umuntu mubi, ariko icyo nakubwira nzi ko utacyemera, kandi ndanakubajije ntiwansubiza. Nta kundi rero, gusa ibihe bizabaho kuri narinze. Ubu se umuryango wacu usigaye he koko? Umva, gira inama musaza wawe. Gira inama musaza wawe yemera icyaha, bazamugabanyiriza imyaka, kuko naramuka akomeje kwinangira kuri akagera kuri parike azahera muri mabuso. Wabyumvise? Bajya wa mugabo. Uretse gatoya. Uretse gatoya. Ibiki bibaye aho ngaho? Mureke yinjire, mureke yinjire. Mwiriwe neza fanta. Mwiriwe. Njyewe ndi umwavoka, nje kureba umukiriya wanjye bita Romeo. Dore umwavoka. Inama rero nakugira, utiriwe wirushya cyangwa ngo ujye ku bindi, genda ubwire Romeo yemera icyaha, urukiko ruzamugabanyiriza ibyaha, kuko ibimenyetso byose bimushinja turabifite hano. Niyemera icyaha, urukiko ruzamugabanyiriza imyaka y'ubufungo, kuko ibimushinja byose turabifite hano. Mumwereke. Sitari, ibi bintu byanyobeye rwose. Gerageza undenganure uko ushoboye kose. Ntumeho. Reka rero nkugire inama, nshuti yanjye. Urabizi ko uretse no kuba ndi umunyamategeko, ariko nsanzwe ndi inshuti yawe magara. Nakugira inama z'ubuvandimwe, nkakugira n'inama z'amategeko. Ubu urabona iri joro ryose nirukanse, nanjye ubwanjye noneho biranyobeye. Mvuye kuri polisi, ibimenyetso byose kuva kuri kimwe Ni ububeshyi, Sultani, wari ibyo nabitinyuka. Birimo ibintu utamenya ni ukuri. Reka nkubwire, nanjye ureba nikore nanjye ubushakashatsi bwanjye, yaba hariya mu rugo nigereye aho igikorwa cyabereye, ndabihamya yuko uriya mugore wamwishe. Hakuntu nababwiza iki kweli? Reka rero nkugire inama, wijya no mu bindi byinshi. Yaba polisi, komanda turivuganiye, tunajya ku ruhande, angira inama, arambwira ati: "Rero nshuti yanjye, wikwirirwa uta umwanya. Uyu mugabo ibimenyetso byose biramufunga. Araramuka agiye muri biriya baramukatira iminsi 30. Urabizi iminsi 30 ivamo n'imyaka ingahe?" Angiriye inama, arambwira ati: "Umukiriya wawe, kora iyo bwabaga, shaka amafaranga, shaka amafaranga mumuvanemo. Araramuka agiye hari nta ngingo n'imwe itamureba burundu. Shaka amafaranga, nshuti yanjye, ibitari ibyo urubanza rwawe ndarureka." Kubizi ko utanze twabanye, tukaba turi abavandimwe, ukaba uzi ko dukorana, ko nakugize manager y'ibintu byanjye byose bigakongoka, kubizi amafaranga unayakura aka kanya, Sultani, yo gutanga koko mu by'ukuri. Romeo. Ubu se ubwira iki ko wowe wayaha yambara hano? Reka nkubwire, njyewe binkireho, ndagira ngo nkubwire ngo haguma ubuzima. Ikibazo ni amafaranga yo mu ntoki mfite. Reka da, haguma imitungo ufite zirenze ebyiri, na ya modoka yawe nubwo yapfuye njyewe nayibonera umukiriya, ya sambu ufite hariya, byose binkireho. Mu minsi 2 umbaze amafaranga yose akeneye, kandi twavuganye, njye ndabyizeye. Ati icyangira ko umuntu wisesera we. Ndabyizeye. Wowe binkireho, zana iriya mitungo, binkireho, nkwerekeye uko ikibazo kitari gikemuka. Ibitari ibyo ni ukujya twumva ngo wagiye za Madrid. Sultani. Mageragere. Dore ikintu njye nshaka. Ibintu nibishaka nk'uko ubivuga, reka noneho ugende uvugane na komanda. Ejo yongeye atumye duhura, urasanga namaze kwandika urwandiko ruvuga ko ibintu byanjye byose ndagushyize mu maboko. Wowe binkireho. Ibyawe. Binkireho. Wishe, Sultani, umvanemo hano. Ndagusabye, mbabara uko ushoboye kose. Urwandiko. Icyo njye nshaka ni ukuvamo hano, ibintu nibishaka, mbabarira. Reka two gutinda, tugiye kugenda dutegure urwandiko, dushyireho umukono wa noteri, noteri atereho kashe, ibindi byose ubinkireho, imitungo ubinkireho, ubundi urebe ko amafaranga komanda we turabirangiza. Paul Sultani, muvandimwe, Yego. ubu niwe muntu wa mbere nsigaranye wo kwizera, kuko n'ibi bintu ni ukuri nuko muri kubincira. Amasaha nabahaye yarangiye. Wasanga ari mu bugambanyi. Binkireho, njye ndabikurikiranye, bijya muri ibyo bakubeshyera batakubeshyera. Noneho mu gitondo nka saa 2 uze usabe barakuma, hanyuma uranabaza kurwandika. Ndabwira noteri azaba ahari. Sawa. Nta kibazo. Murakoze rero kuba mwahageze. Ariko ikintu cyatumye mbahamagazaho ni uko mbizi neza ko ari mwebwe hari ahantu muhamaze igihe. Ndagira ngo mu by'ukuri mumbwire uburyo ki uriya muryango wa bariya bantu wari ubayeho, haba mu buzima busanzwe, umugore n'umugabo, uburyo ki bari babayeho. Ndashaka kugira ngo bisobanure. Uyu mugabo yaragowe cyane, yaragowe cyane. Icya mbere, ajya kumushaka yamubeshye ko afite umutungo mwinshi cyane, ndetse ngo bagere no kuwusezerana, bagasezerana ivangamutungo rye. Byarangiye ahubwo ari ikinyoma yamubeshyaga cyane cyane, nicyo bagiye banapfa. Birangira umugore amunaniye, yigira inshoreke, akajya arara mu kabari. Umugabo yava ku kazi yataha agasanga umugore nawe yasinze avuye mu kabari kunywa. Nta gaciro yahaga umugabo namba, nta gaciro yahaga umugabo. Yamubonaga nk'umuntu wo hanze, kandi yarangije kumubeshya ko bazabana akaramata. Amubeshya ko ngo afite imitungo, afite iki. Umugabo nawe arabyishimira, kandi umugabo yarangije kumwereka umutungo we wose, ariko we yanze kuwugaragaza nawe. None se ngara, ko hari ikintu maze iminsi numva ko uriya mugabo yakubitaga umugore cyane, nicyo ubiziho? Njyewe icyo mbiziho, uyu mugabo turaturanye, atuye munsi y'urugo iwanjye, duhana imbibi, ntacyo mpfa nawe, sinamuvugira bibi. Ni ukuri yarazengerejwe, uko atashye avuye mu kazi asanga inkeke, induru, akubitwa buri munsi, akihanganira kugira ngo adafungwa, akareka umugore akemera akamutegeka ibyo ashaka. Yaramuzengereje, abaturanyi barabizi n'abayobozi, yewe yagiye mu mudugudu, bambe yabanje muri mu isibo, arega mu mudugudu, yageze n'aho ajya kuri polisi, kuri RIB ahorayo buri munsi, buri munsi ahora kuri RIB, ndetse igisigaye ni kimwe gusa, arashaka kugira ngo azamumanuze amujyane muri prison, nicyo gisigaye. Twebwe abaturage twarumiwe. None se ngara iri joro nta muntu wigeze ubatabaza, abahamagara, avuga ko intambara byacitse, abantu bari kurwana? Ayo makuru ntayo wigeze umenya iri joro? Iri joro nabwo yaraje aza akerewe, avuye mu bubari, yasanze umugabo mu rugo, asanga yahamutanze. Amaze kuhamutanga, umugabo yamubajije ngo wari uri hehe? Byarangiye bibyaye urusaku, abaturanyi twebwe twahuruye, tubahuruye tubabaza ngo murapfa iki? Umugabo akavuga ko umugore we atari ahari, yari ari mu kabari, akaba yamutanze mu rugo avuye mu kazi, akabona umugore umwakira nka nyir'urugo. Tukimara kubakiranura nta wishe undi, twabakiranuye neza rwose, nta wishe undi, twabasize basa nk'aho bafite umutekano cyane, ariko twasize buri umugore umugabo tubabwiye ngo nimwinjire mu nzu yanyu, mugende mwumvikane, mwiyunge, muryame, ariko ibi ngibi ntibizasubire nk'abaturanyi. Okay.